Sha nyine ihangane Imana urazagaruka sinkubeshye nkuko ubu nyine umva ariko ni ibibazo gusa. Ntabwo byoroshye tu. Umva reka nkubwire hasi ubundi buri zuba noneho duhangaye tujya kuvoma ariko nawe ntabwo waruhetse kumvira ngo tujyane kuvoma. Oya, biba bikenewe, reka turihangane tugende nyine tuvome. No kugenda umuntu aba agabanya stress. Sha ariko nyine ni ukwihangana pe, ni ukuri nicyo kintu nakubwira ni ukwihangana uzajya kubona ubona araje nyine Imana ikomeze. Ahubwo ngewe nyoberwaho imbaraga uzikura kuki uba ukomeye, ngewe mba nashize najenjaguritse. Sha ibibazo ari ibintu byacu ntabwo ni ibintu tuba tugomba kubana nabyo muri iyi si ubwo nyine. Ariko se Karo, umuntu uriya musore twatumye yatinze, aho ntibaba bamufashe? Dore n'umuriro twacanye urazima, turabigenza dute? Dushaka ukuntu tuva hano hantu vuba vuba, ataza bakaba bamufashe, akaza akabazana hano ngaho, tuhave tugende dushake ahandi tuba tugiye kwihisha. Yewe koko urabona ko bashobora kuba bamufashe. Reka tuve hano tujye kureba uko biba bimeze. Ubwo nyine ukomeye wanze kureba abana batanu nawe wize gusa urumva abo bana bose ntakomeye urumva ni abahigi. Ariko Imana igufashe rero nawe umutware wawe agaruke, bariya abana wabirerana ngo bizavemo. Sha nyine niyo mpamvu ndikomeza ariko n'ubundi muri njye mba narashize pe, si ukwirarira mba numva umutima urimo nk'ikibuye. This is blue inside of you. Time will slow, stay untrue. Ntabacike, ntabacike. Mudeke, mudeke, mudeke. Haguruka, mujye mwana. Mugifate neza. Kabisa huko. Mudeke ngende. Nyama. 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 Mugifate. Nza kubyogereza. Ahubwo najya nza kuhamenya. Mwamurekuye mumufate mumutocaringe mumenye neza byose mumufate mumumbariza ahari. Mudugudu ari hehe? Ikintu dushaka kumenya none aha ngaha uri kutwumva, dushaka kumenya ahantu umudugudu ari kandi urahazi. Uratubwira ahantu umudugudu ari. Navuga vuba navuga. Tubwire mudugudu ahantu ari we, tubwire we, tubwire mudugudu ari hehe, mudugudu ari hehe. Ntadushaka utugore kuko nutugora turakwica. Turakwica. Icyo twebwe tuba dushaka ni inyama, wari wabisobanukirwa neza. Icyo dushaka ni inyama. Tubwira hano umudugudu ari cyangwa se tuva ku busa. Tubwire. Ntabwo nzi yaje. Tubwire. Ntabwo umudugudu nzi yaje. Uratubwira cyangwa ntabwo utubwira? Umudeke njye ntabwo nzi yaje. Tubwire. Nyama ni nyama. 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 Mubaze. Uratubwira hano umudugudu ari hehe? Abacika mumbona. Tubwire umudugudu ari. Ntabwo nzi yaje. Turakurya. Nyama ni nyama. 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 Nyama ni nyama. Mudugudu ari. Turamurya. Ntabwo njye nzi yaje. Tubwire. Niba yanze kuvuga rero mumufate mumujyane mu birindiro. Mumujyane. Nyama ni nyama. Mu birindiro aho murukiza. We iyo wirebye nanjye ukandeba nta kintu ubibonamo. By'iki gihe se gusa nyine hari akantu mba ndi kubonamo gatoya. Ko utakavuga se? Reba hano mu maso ntabwo uri kubonamo. Ni njyewe uri kwibonamo. Ya, hari akandi kantu karimo kameze nk'umutima. Kosha. Yego boss. Uriya mukobwa nabonye ari na mwiza. Boss. Ari mwiza kabisa, yego ntanamukunze, ntanamukunze. Boss njye ntabwo namukunze kabisa. Ntabwo wamukunze? Ahubwo njye nzaye nkunda namwe mukunde. Ngiye ko nabonye nta nyasha afite ra. Mbonye? Nyasha se ni ibiki noneho? Boss. Nyasha ni ibiki noneho? Musobanure. Boss ntabwo bizi se buriya? Nyasha. Mbonye utabizi. Mwishuvuze nyasha. Kosha nyasha. Ni ibintu biri hano hanze na hanze umuntu aba yumva gutyo nyine. Abantu babivuga nyine. Ni wowe uvuze nyasha, ndashaka nsobanure nyasha ni ibiki? Boss ni bya bintu abakobwa Umva sha. Ibyo bintu bya nyasha ntabyo nzi. Sinkakunda umuntu ngo ibya nyashi. Bose kandi aribyo bintu bigezweho. Ese sha nyashi nsobanura neza nyishaka kuzumva. Nyashi nyine ni kwa kundi abakobwa bagenda inyuma. Ntabwo ndi kukabonamo, ni njye njyenyine uri kwibonamo. Wagereka kubeshya. Ya, ntabwo nakubeshya. Shaka ukuntu uri keza, siko kubera ino myenda wambaye iba yaguhishe. Ngo se? Kandi umva, menya ariwe marayika murinzi bavuze. Uri kubibona neza? Yego. Reka abanza witegereze neza. Ibyo navugaga nyine, iki gikorwa nagikunze pe. Bose njye nagikunze cyangwa mwafashe. Bose nasigaye akunda cyane kandi. Dodo, icyo mpfa namwe, icyo mpfa namwe. Sobanura ibya nyashi, kuko mbwiye uriya hari undi mvuze. Wenyine uriya arabona arananutse. Arananutse. Basi cyiza, basobonye ari cyiza. Ku ruhande rwawe ni mwiza ariko njye nkunda abandi bafite nyashi na nyashi. Izo nyashi wakomeje uvuga mbwiye izo nyashi bimeze bite ni bijya he biva he? Nyashi ni bya bintu by'inyuma boss, bya bindi. Inyuma? Nyine urabona nyashi ubundi niba ushaka gusobanukirwa nyashi cyane uzafate ishashi usukamo amazi. Burya nari nzi ko twibera mu by'abakurambere gusa bya nyashi. Ariko buri gihe uhora ushaka ibyiza gusa. None se ko ntazi kuririmba se? Akabwa byihariye umunsi ibyo wari uri kunzanamo ni ibiki by'inkundo ubundi biba byanacanze n'ubyoroseriye. Ese kurakaye mujo? Ese njyewe uransekera ibyo nabimaze iki? Ndabizi ntabwo bigushimisha. Muririmbire se? Winsekera rwose utaranakora ibyo nakubwiye. Muririmbire nyine. Nkagaruka muri mood basi. Ngabikore basi. Muri mood nyine mbibona. Najemo basi. Ariko rwose natwe abakurambere dusigaye dukunda ariko sinzi ikibazo twagize. Ese museke nabo ruriya ndamukunze pe, numva ngikunze n'ubu nta kintu twagikoraho. Bose rero nutangira kuzana n'ibintu byo gukunda cyane akazi ntabwo kazagenda neza kandi noneho ahantu hanatujyanye bazabikurenganyiriza. None se hahantu wa muntu ashaka ko nawe ariko nijoro ajya ansanga akanamerera nabi. Nsanga kamera n'aba ntuma ntukunda cyane ndukora akazi ke neza kandi sha mbona mujenjeka. Boss ngiye muri iyi minsi muri kujenjeka. Boss ikintu kamba bwiza uku none Boss ikintu kiri hose kano kanya. Kano kanya nafite umwana hano, umwana wari kuntama mwene misa ariko kwa mukwa warabyaye se? Oya no nyine no kuvuga ngo no umukunzi ariko nyine kwi imihanda njya numva bavuga ngo abakunzi usigaye barabaye abana imihanda cyangwa ni bimwe njya numva ngo ibyana ngibikini ni umwana usigaye nta mwana abantu nyine nyine ariko wafite nyashi usigaye wiyahuza amayoga. Oya ntabyo amayoga, usigaye unywa amayoga nawe usigaye usinda nka babandi bo hirya hariya amayoga ntabyo. Muririmbire iyo ndirimbo kakana kaheze ka rukundo we rukundo ni ibikira simbyibuka. Rukundo rwanjye urumva umerewe ute? Ngambwira kuri mu bicu nyine. Ndi mu bicu. Ntabyo amayoga bose. Rero ibyo tubyihorera ndabyumva tubyihorere. Kiriya cyana rero ngaho mungira ukuntu inama tugikorera ikikumva ntagikunze. Uriya mwana rero. Uriya mugabo nawe arashaka ngo dushyikire. Ikibazo nuko afite umugabo bose. Afite umugabo uriya mukobwa. Afite umugabo twaranamutwaye gusa. Ese umugabo n'imbaraga afite. Kandi wabonye ibintu twamukoreye kare. Umugabo n'imbaraga dufite bihuriye hehe? Ariko wamugana. Kandi shamba mbabwire. Myiza n'imizeye yuko n'imiveye yuko. Muri kumva neza? Turaganiriye mbese turaganiriye. Mutangiye kumveyuka, mutangiye kurengera. Oya. Ku cyana nge nkunze mutangiye kurengera. Bose twanagiye. Ikibazo gihari ni kimwe. Bose twakongera tukamuzana aho. Twongere tumuzane se. Ndi mu bice. Ahubwo mwese ubundi ibi nibyo wambwiye ko utari kujya aho tugiye kureba abandi mwana uri kujya boss aduhamagara akatubura. Ariko se ubona tuzaguma mu kazi ntabwo dukeneye kugira n'ibyo dutunganya imbere hacu heza tukatunganya. None ko icyambere ari akazi. Icyambere ni akazi ariko bimwe tuba twabikoze nk'uko baba babidutegetse, twari dufashe akaruhuko gake ariko tugiye gusubira mu kazi. Nyine akaruhuko mani reka tugasoze kabyaza umusaruro tugende basi. Gusa nyine ugomeze ufiringa ibi bihe turimo kuko biraryoshye. Ariko se buriya Ako nta kintu Ariko se mwagikoze. ubundi boss ushaka kumukoresha iki? Nta kintu mwagikoze hose. Oya, ntacyo. Ariko ni cyiza, ni ukuri nta. Boss, ushaka kumukoresha iki? Ushaka kumukoresha iki? Iteka hari imisango nshaka kugikoresha. Hari ibintu njya numva inaha bavuga nyine ushobora washaka kumwitamo nyine wasanga ni iki. Kumwitamo ni ibiki? Nta n'ibyo nzi burya. Kumwitamo ni ibiki kabyo nkubaza? Ni kwa kundi nyine abantu bari mu bintu by'abantu bakuru. Gute? Ntabyo uzi. Ako ubwo si nka bya bindi numvishe ngo bitwa kuzunguzanyashe. Ibyo bintu nibyo. Oya, boss. Nyine wowe wamukunze muri ubu buryo. Nyine njyewe icyo mbabwira, uriya mwana ntimugire ikintu mwongera kumukoraho, namukunze. Hari imisango nshaka rero ko Naho njye nawe- umugabo we? Umugabo we ubwo ndamwishe, ikibazo ndamwishe, uwo gihari- ndamwishe, uwo ndamwishe. Kandi twamwemereye ko umugabo we tuzamumuha. Oya, uwo ndamwishe, ahubwo ubwo ntangiye guhindura ibitekerezo. Ese gahunda twe twarapanze kuko bataye yakoze iki? Ndi mu bice. Wowe. Ahubwo sha, ahubwo nese ubundi ibi nibyo wambwiye ko utari kujya amahoteli yo kureba abandi mwana, uri kujya boss aduhamagara akatubura. Ariko se wowe ubona tuzaguma mu kazi? Ntabwo dukeneye kugira n'ibyo dutunganya imbere hacu heza tukatunganya. None ko icya mbere ari akazi? Icya mbere ni akazi, ariko bimwe tuba twabikoze nk'uko baba babidutegetse, twari dufashe akaruhuko gake, ariko tugiye gusubira mu kazi. Nyine akaruhuko mani reka tugasoze kabyaza umusaruro tugende basi. Gusa nyine ugomeze ufiringe ibi bihe turimo kuko biraryoshye. Ariko se nibutse yuko dufite boss mukuru, se boss Kumva mukuru urukundo rutangiye kwica akazi. Boss rero nanone nawe nabonye akazi nye. Niyo mpamvu igihe ntajya nkunda ngo nkiri imbere. Niyo waduhaye imbaraga nabonye nitujya mu bintu by'inkunda. Asaba imbaraga arazima, buri kimwe cyose arakima ngo abone uriya muntu. Ewana, ibihe nta n'ahandi twazabikura. Noneho biri kukuryana cyane. Tuzajya dukomeza kubaho turya inyama z'abantu gusa ahubwo. Mani utumye nanasonza nyine, nta kindi nyine. Ese wumva ushaka inyama? Mudugudu tumubone, ese tuzakora iki? Namwe mungire inama, mungire inama. Ibintu se bitangiye kuzamo ibintu by'inkundo. Bose shaka undi mukobwa wo Nari nzi hanze. ko amarangamutima ari mu nkuru gusa, kumbi burya bibaho. Uzi ko ni ukuri nta gikunze. Nawe mugire inama yo gukunda kuko bose njye ntabwo nitudakurikiza akazi twahawe bazatumerera nabi. Uko bimeze.